Kigerayo wagiye mu ikipe ya Colorado hagenda hazamo ibintu byinshi kugutiza ikipe imwe ujya mu yindi kuri ubu ngubyo ibintu wabashe izo situation washe kuzinyuramo gute kuri ubu ngubyo bihagaze gute wari yakire neza nta kibazo ubundi byagenze gute kugira ngo well ko navuga ko MLS na USL hari amakipe afitanye ari affiliated so no kubimenyera kwa niyo system bakoresha ikibazo cyo gutiza cyangwa se kujya gukina muri USL nta ibitarabimenyera birakugora ariko navuga ko ari champion ebyiri ziri ku rwego rumwe kandi ziri zifitemo talent so uva muri MLS ukajya gukina muri USL some games ko nabanje no gukinira Sporting nyinira Soap nyinira Colorado ariko naho bahita baniza muri Springs so nari adapte kwa nta kibazo kirimo ntabwo bigeze bigucinye giye ko byabaye mu gihe gito kandi ubona ari impinduka zihuse well icya mbere narabyakiriye kubera ko trade yakozwe yakozwe nyine yahise ingwaho kubera ko nari ndi under the MLS contract so nta nabigizeho ikibazo bwa mbere bikiba ariko nyimara kugera muri Rapids na byagiye bigabanuka well ni trade yabaye ni kubera ko Sporting yari ifite imvune muri Mediane tugeze kuresha tu so rero bashaga umediateur umaze igihe mu kipe yabo yari muri Rapid so dukora trade rero uhagaze gute urwego rwawe ni uruhe tukubona uva mu Rwanda wari umudefenseri mwiza ubuhiyongereye iki ku makarite yawe yarwatubyaye tuzi Kiri navuga ko kiyongereyeho ntabwo ari kinini cyane ikintu navuga ko kiyongereye no gukina ibintu biri professionnel urwego rwarazamutse taranari mfite ni ya yindi amfite urebye mentalite niyihinduka nta kindi Abdul umuntu yakwibaza ugarutse mu Mavubi ni ikipe ariko idatanga umusaruro nk'uko bikwiye hamwe iyi kipe itsinzwe muri rusange nk'abakinnyi ni ibintu mufata gute ku rwego rw'Amavubi navuga ko wenda well nago tumaze igihe tudatsinda tumaze n'igihe tutitabira amarushanwa ya Afurika na kandi cyangwa se kujya muri group stages z'icyisi byo gushaka itike y'icyisi so navuga ko nibyo ngibyo ni afite nago navuga ko wenda tureke kuvuga staff no kumukinnyi ku giti cye donc kuri karriere yawe donc hari ikintu kigabanuka so wenda ni ibintu umuntu yicara agatekereza akavuga ngo wenda tuvuge federation ntabwo ikora ibyo igomba gukora abatoza ntabwo bakora ibyo bagomba gukora so nimba batabikoze afite n'urugero nimba batabikoze umukinnyi wahora akora iki so navuga ko nabyo ni ibintu biri it's a mental thing so ni ibintu tugomba kwisettingamo tugafasha abatoza bacu tugafasha federation tukajya hamwe tugashaka umuti w'icyo kibazo adu FIFA ishyiraho amatariki yagenwe yo gukina imikino ya gicuti ku makipe y'igihugu ese nk'ikipe y'igihugu y'u Rwanda iyo mubonye mutabonye imikino mu byakira gute muri rusange well ndakeka imikino ya gicuti tuyoruka gukina ni muri cani 2017 yeah 17
muri bajya mu barabo kwa so nibwo duhere ko gukina imikino ya gishuti so icyo navuga en fait sinzi ukuntu gahunda ya federasi imeze iyo wenda FIFA yatanze iyo minsi urebye hari n'igihe shampiyona yacu birimo kwihagarika n'ukuntu shampiyona yacu itangira itinze hari igihe usanga nyine turangije shampiyona dutinze cyane ugasanga nyine en fait sinzi ukuntu bashyiraho gahunda zabo kwa urabibona so rero icyo ni ikibazo wenda wabaza federation kubera ko twebwe bataduhamagaye hari amamashi amikare ni iyo gahunda tugendereho nyine nayindi Abdu iyo muri kampu y'ikipe y'igihugu nuhe mukinnyi uvuga ati ewan uyu nguyu yaradusetsa birenze si bakame se buriya ni bakame Abdu umuntu noneho yakwibaza ku matatuwaje turimo kubona amatatuwaje hose asobanura iki tatuwaje ariko sinavuye mu Rwanda nzifitera Eh ndavuye mu Rwanda zifite sa hari amazina ya mama wanjye harimo n'izina ryanjye n'indi iri mu gishinwa ya Chesa ushize mwagize amanota abiri mutoza yari mashami n'ubu ni mashami hari impindu kubona zizaba muri competition mugiye gutangira iki ni cya mbere navuga mashami nawe arabizi ko wenda nta musaruro twatanze duhereye ku bakinnyi kuko nibyo nitwe tuba turi mu kibuga nitwebwe tuba tubona ukuntu situation zimeze so umutoza apanga ibintu nako tukabikurikiza ariko actually n'amahirwe nta mahirwe twigeze tugira kubera ko wenda navuga ko qualification za mbere twagize amanota hafi atandatu ane gutyo so izi ngizi twagize amanota abiri ni ibintu wenda navuga ko atari byiza so kuba wenda amashami yongeye kugirwa umutoza birashimishije cya mbere so rero iki ni igihe cyo guhindura amateka kandi ndabizi yuko bishoboka cyane ndabizi ko bishoboka cyane kandi tuzabikora well ikintu nashingiraho cya mbere hari igihe ikintu kikubaho inshuro nyinshi ariko Imana igashaka kukwereka yuko ukirimo igashaka kukwereka yuko ibintu byose bishoboka so rero iyo ubonye amahirwe ya kabiri cyangwa se iyo ubonye amahirwe inshuro zirenze ebyiri nawe witekerezaho ugashaka uburyo ushobora kwameliora mu bibi no mu byiza waba ufite kondisiyo nziza waba ufite kondisiyo mbi well egeranya abakinnyi dufate ingamba twese dusenyere umugozi umwe so ndakeka ari ibyo bintu bigiye gukorwa ubu ngubu kandi ndizera neza yuko tuzabigeraho kuva uvuye mu Rwanda kuva ugeze hariya wenda si igihe kinini ariko si n'igihe gito ni ukurikije ibyo umaze kubona experience ni iziye namugira abakinnyi bo mu Rwanda ukurikije wenda shanzu mwabonye z'imikino muri professionalism well changement harimo changement nyinshi cyane ikintu nkomeza nyine kugarukaho ni mu mutwe gutegura muri kwego ruri hejuru kugira gahunda kugira discipline urebye discipline y'abakinnyi mu Rwanda na discipline y'abakinnyi ba hanze ziratandukanye cyane so navuga ko iyahanga iri hasi kurusha iyo y'abakina hanze kubera ko urabizi ukina mu gihugu donc ubufite priorite zose kwa uba wigenga nta muntu uba ugushyiraho pressure ukora ibyo ushaka ariko at the end of the day bigaruka kuri wowe bigaruka kuri performance yawe so rero hariya niko naho niko bimeze so ushobora kuvuna ukoza akantu gatoya utaruzi ko wenda gashobora kukuviramo ikintu kiri serious ugasanga ariko kaguteje ibibazo ni iki ubona hano mu Rwanda bakora babyita bitoya bikaba bibabwiramo kugira performance yawe well ntago nzi gahunda za buri mukinnyi wenda uko ziba zimeze wenda tuvuge mbere ya match cyangwa se na nyuma ya match so nyuma y'imyitozo donc imirire kwiyitaho gukora recovery ibyo byose hano ntago bihari so hano usanga ni ukurangiza imyitozo ubwo nyine birarangiye ubwo tuzongera guhereje imyitozo nta kindi
Well, hariya dufite dufite recovery days. So bitegwe n'ama match dukina kwera ko dukina mu match hari gihe dukina mu match abiri mu cyumweru hari gihe dukina mu match eshatu bitewe n'igi na US Open Cup so ikintu gikorwa hari aha hari recovery days buri minsi ibiri cyangwa se buri munsi umwe muvuye muri match so rero ugasanga wena tugiye nko mu myitozo mu gitondo saa mbiri dutashe saa kumi n'ebyiri yeah Abdu tugarutse ku ikipe y'igihugu Amavubi harimo abakinnyi bataherukaga guhamagarwa urugero nka Haruna Sugira Bayisenge n'abakinnyi harimo abo mwakinanye muri cyane wabyakiriye gute kugaruka kw'abo bakinnyi muri rusange well ni birashimishije cyane kabisa urebye donc hari igihe abantu bakunda kugira ikibazo ngo bahamagaye uyu nguyu basize uriya well niko babimeze buri muntu bafite amarangamutima ye buri muntu bafite baguhaye liste nawe washiramo ushaka cyangwa se washiramo inshuti yawe cyangwa se ugashiramo umuntu kuba hafi so ni ibintu tugomba kwakira bwa cya mbere ni decision yafashwe n'umutoza so bigenderaho ngo nimba uzi gukora utahamagawe it's a part of life so ugukomeza gukora nta gucika intege ikindi navuga hari abantu group ibikeneye nubwo utavuga ngo ntago bakina cyangwa se ntago babanzamo ariko hari abantu group ibikeneye nka Bakame Haruna Iranzi na abantu bakuru na abantu bamenyereye local rooms na abantu bamenyereye amarushanwa so na abantu bazi gushira group hamwe so na abantu wenda utakwivuza ko babura muri group so birashimishije kwa nyuma y'igihe kirekire partnership yawe na Emery muri Chan 2016 yagiye ahura n'utubazo ntiyahamagarwa muri equipe nationale kuri ubu ngubu yahamagawe Salomo yahamagawe muri defense ntiruze gusembera nyinshi cyane ko na Manzi Thierry nawe ari makoma well urebye navuga ko muri defense meze neza cyane so any choice ya coach nta kibazo umuntu yegeraho ese ku giti cyawe wowe uhagaze muri ya defense ni nde wakwifuza ko mwagarara na hariya well urebye muri bariya bose twarakinanye haba Salomo haba Emery haba Thierry bose twarakinanye haba muri club haba muri equipe nationale bose turamenyeranye nta kibazo kabisa uwo ari we wese partnership yagenda neza cyane nta muntu navuga ko ari mushyashya muri groupe twabanza kumenyerana iminsi ishize uri APR na Rayon Sport zabaye nk'izigura abakinnyi imwe igura abakinnyi mu yindi wabyakiriye gute biriya bintu urebye njye ni nk'aho nabibonye nyuma kubera ko amasaha yacu nyine aba ari inyuma so ni ibintu byari bitunguranye cyane urebye decision ya APR yafashe yo kwirukana abakinnyi bageze muri 10 na ikaza no muri Rayo izinzi like abakinnyi rero yagenderagaho hafi bageze muri 4-5 so urabona ko harimo competition harimo competition makipe kandi nibyo dukeneye no mu yandi makipe so nibyo dukeneye kubona muri champion ubona ko ntago ushaka gutsindwa ntago ushaka umuntu kujyana mu mukinnyi so navuga ko wenda byaratunguranye ariko navuga ko ari it's a part of competition kandi nuko byakira gutyo guhangana ntago byabura so ndakeka ko ubu ngubu noneho guhangana bizarushaho kubera ko urebye abakinnyi bagiye muri APR bavuye muri Rayon bari abatitira bose bakina n'abavuye muri APR bagiye muri Rayon hafi ya bose babanzamo so bose bazaba bashaka kwerekana yuko wanyirukaniye ubusa ndamerita undi nawe ashaka kwerekana yuko umwanya wari urimo ntago wari uwo meritaga ninjye wo meritaga so competition izaba iri hejuru cyane well ku giti cyanjye navuga ko zose zarungutse urebye APR yajyanye Thierry Ange Jabel Sef urabona ko ni abantu n'abakinnyi b'igihugu n'abakinnyi babanzaga muri Rayon bakoze amateka so navuga ko APR yarungutse no ku ruhande rwa Rayon
ntabwo ko nayo yungutse Hervé Kimenyi Iranzi Mirafa Imran Maxime urebye ko ni talent ntabwo ko rero zose ziri mu nyungu rero kizaba tandukanya ni result zizaba mu kibuga hagati yabo Anjeshi na avuga na avuga ko urebye Champions League hajemo ishi na avuga ko kudategura neza urebye champion yarangiye Champions League nazo zihita zikurikiraho nyuma bakinyi bavuye muri vacances se rero na avuga ko vacances abakinyi babonye ntago nayo kwigira ndende gende wende ndumuyobozi cyangwa se ndumutoza habayeho guhindura president habayeho icyo kintu cyo guhindura abakinyi habayeho gushidikanya kuri coach Robertinho so rero navuga ko nago bari bari established cyane ku buryo wenda wagira wajya gukina match nere turi na Al Hilal kubera ko ni ikipe nayo iba itegura cyane biri rwego ruri hejuru so byose navuga ko rwego rwo mentale no gutegura abakinnyi kwa byari ikosa byonyine no kumureka akagenda akongera akagaruka nanone ubona ko ni ibintu bijagaraye ubona ko ari ibintu bijagaraye ubundi coach yagiye ryarira yagiye champion irangiye cyangwa habura ama match ntabwo nibuka so ntabwo yatoje cy'amahoro so urumva ko ni nakavuyo kaba kabayemo aho ngaho urumva ko ntago uko Robertinho muzi ni umuntu ushije amakenya rero iyo yadesize kugenda ubwo hari ibintu bitaba byagenze neza kwa of course biza bigaruka ku bayobozi kuko nibo bayobora ikipe nibo bashije umuntu kuri gahunda nibo bamugaruye kwa so ni abayobozi nta kindi warumbwiye ku ubutumwa nabaha ni ugukomeza kugaragaza imbaraga bagaragaza buri match ni ugukomeza urabona ko noneho barimo no kwitabira social media bari hejuru kwa so barimo gukurikirana ikipe umunsi ku wundi urabona ko ni ibintu barimo gukora barimo kwevoriwa cyane kabisa ni ibintu bishimishije nta ekipe mfite fana. Ouais.